Ndagutumiye muri iki gice mu ndaci tari nene cyane inkuru yacu nziza y'umukobwa Darina. Nibuka neza mu gice twashoje umukobwa Darina yaramaze guhura na byinshi byose byaratangiye kubera kurara asambana kuri telefone n'umugabo w'abandi. Papa we yari yarapfuye mu gihe umugabo yari yaramutorokesheje amujyana ku gisenyi bagagaruka bamaze icyumweru agasanga seshwa na pressure kuko umwana yari yarakuyeho telefone baramushatse baramubusi. Igice twashoje rero kwashoje Darina asa nk'ugiye gutangira guhangana n'umugore w'abandi ndetse yari yagiye muri salon du coiffure n'umucuti w'imbabazi. Umugore w'abandi ahamagara kuri telefone amaze kubasobanura ko hari agakobwa ngo gaterete n'umugabo wako ngo ashaka kuzemeza. Mukuru w'imbabazi rero witwa Zawadi aramubwira ngo muhamagare ngo tuzamwereke ko twamutanze umuki. Bahamagaye rero nibwo telefone ya Darina yaciyemo. Kumbe ni Darina barimo murimo guhamagara bicaranye aho ngaho. Twasigaranye urujijo rero niba Darina yarahakubitiwe nyine. Inkuru zacu ziba zirimo ibintu byinshi. Niba uri mushyano kora kuri subscribe ikindi kandi. Aho ku izina rya channel ukandaho ugahita ukandika ahanditse videos ugatangirana n'igice cya mbere. Wowe nshuti y'akadasoka ubuka comment ubuka like turagukunda cyane. Nawe ugiye kujya ubikora ndetse nawe by'akarusho ushobora gusharinga inkuru zacu kugira ngo dukomeze gutumbagira. Ukomeze ugubwe neza kandi tuba tugushimira ku mwanya tumarana tugirana ibihe byiza kweri. Ikasi. Nuko batangira kumugira inama umugore wa Claude ngo ni gute wowe uwinjiji bakakwiba umugabo uriba. Hamagara umukobwa twisige insenda tumwemeze. Umugore wa Claude yafashe telefone kugira ngo ahamagare rero uwo nguwo uryama n'umugabo we. Telefone rero ya Darina yahise ihamagara kubw'amahirwe. Imana irebera imbwa ngo ntihumbye yari yayishyize muri silansi. Aha naho ubundi simbizi nakureka dukomeze twumve nimero nshyashya niyo yahamagara. Gusa icyo ugomba kumenya nshuti uneze amatwi nk'uko twabivuze mu gice cya mbere, niwe ujya kuryamana n'umugore w'abandi cyangwa n'umugabo w'abandi jya witegura ibishobora kubaho ibyo ari byo byose. Ndakubwiza ukuri inkuru yacu dukomeje kuyitumbagiza muri iki gice cya kabiri. Inkuru yacu nziza cyane, inkuru y'umukobwa Darina. Aha ni mu nkuru z'urukundo mix ngende crema. Icyo ugomba kumenya inkuru nyinshi ziryoshye cyane z'ubu nonusi gusa mbega z'ubwenge gusa ziraje. Ndakubwiza ukuri abo tumaranye igihe murabizi. Inkuru irangira tuzana indi byose kandi niwe tubitegurira. Iyo ukoze subscribe rero bituma tutaburana nyine wibuka na like. Ubwo twari turimo kubiganiraho twashyushye ngo agakobwa nk'ako bagakubita ngo ni gute kabuza abasore. Nuko mukuru rero wa Mbabazi Zawadi nibwo yagira inama nyine umugore wa Claude ngo uhamagara njyewe na Mbabazi natwe twari twabishyushyemo. Se wa mugani wamuhamagaye tukamutuka muhamagare tumuhibye agakomeza kwirya agagura hano mu mujyi rero kandi atunzwe n'umugabo w'abandi. Darina nibyo ariko ari nkanjye akaza kwashiri wanjye namwemeza. Ubwo rero umukuru wa Mbabazi nyine ngo ni Zawadi yafashe ya nimero ashyira muri telefone kugira ngo ahamagare. Telefone yanjye irimo guhamagara. Ikintu natekeje navuze mana yanjye burya ninjye bari barimo kuvugaho. Ikiganiro kimaze iminota hafi 20 ninjye bari bahagaze hejuru. Mana we Imana ishimwe telefone yanjye nkunda kuyishyira silansi nise nigira nk'utabizi. Ndatuza naruca ndarumira nari nabibonye ko arinjye bari guhamagara. Telefone nahamagara irinde icika iyi ndaya ntiri gufata telefone. Ejo rega namubwiye ibye buriya ko nagasuzugura buriya yamenye ko arinjye ndi kumuhamagara. Ejo navuganye nawe ameze nk'umuntu utagira n'ikinyabupfura. Ariko Gloria niwe mbwiye ko ari umwana mutoya ari agakobwa gato ntago nzi se cyangwa waranyibagiwe. Aha zabanda kusi kuri waka ni agakino gato cyane. Uyu nguyu uhita uzamubyinisha umuziki mureke we nunabitekerezeho azawuceza azawubyina nk'umumansusi utuneze amatwi. Darina agira ati n'agasuzuguro nigirira n'uburyo nzi ko nanjye ndi ingare. Icyo kiganiro cy'umu gore wa Claude ngo ni Gloria na mukuru Mbabazi ngo ni Zawadi nabitekerejeho mpita mbivumbura neza ko uyu nguyu ari umugore wa Claude nyine amwanjyanye ku gisenyi. Ha bari barimo guhabya bahabura ubwo barazima bwagombaga kunza muda. Ngiye kubona umuntu utwengeho rwose ku mubiri wanjye narengizemo akikango. Hari abantu bazi guhabya iyo baza kumenya ko arenge yewe menya bari guhita simbisi bambagira ibisika. Narebye rero mbona kugwa muri iyo salon du coiffure ari ikibazo. Ni ikibazo mu bindi nkomeze nzubaye hano baze kumvumbura singiye gukubitwa. Mbaba waje hanze ariko tukavuganaho gake. Ariko Darina nawe utangiye bya bindi byawe wavugiye hano se wambwiriye hano buri nusora hanze ubundi kubera iki? Ariko vuga niba udashaka kumva ibyo nshaka kukubwira. Iyo ndaguhamagara naje ngwerekeje none utangiye kunyemeraho. Aha ngaho tugenda umushu twasohotse hanze ahantu twicaye yewe niyo twari kuvuga dusakuza abari imbere muri salon du coiffure ntibari kutwumva. Ariko we umushu uzi ko byari birangiye mana yanjye kuki uvuze gutyo? Uzi ko ugiye kuntera ubwoba urimo urankanga. Ariko nawe ntuzi no kureba buriya nabonye ukuntu nari nahabutse. Uriya mugore se uri kuvugana na mukuru wawe si we mugore wa Claude?
Iwe shawi mbeshi. Wabibigwe ni ichi. Telefoni zeko wa yamaga ni achami yawe. Singi ise. Ida hama garasi. Imani shimu imani liwe limge ni humja. Telefoni anje umuna kuishira siransi. Mana yanji. Mariko kurudi umusirimu nizeraga. Bura sura numugore nyawachi. Kuroda rya nabi uzika vita umuntu umeze nk'uwihene iri kurya ibyatsi byo hejuru none se ni henye isanzwe ruhaya iri kurisha ibyatsi byo hejuru niko umuntu w'umugore umeze ehe bega makuru uzika umurebe munsi y'urugi wagira ngo ni inkoni zo gukina biyare cyangwa ni henye yahagase mu maso rero wagira ngo ni umuntu urimo guhekenya tanga wese cyangwa urimo kunyunyuza indimu kuroda rya nabi shutu neza amatwi aha njyewe nambabaze Twahise twicara ku mugore wa Claude rero dutangira kumunononsora ukuntu ari mubi uzi ko twamuvuze nkamugirira impuhwe ariko nimutuvuge urebye Claude ukuntu ari umumungariste namwe mubona umugore we mwari kwifatanya natwe uwo mugore yaracuye yari yishifunye nk'igitambaro inka yaciriye kandi umugabo afite ibifaranga uretse tumwere cyo kumugabo bamufata uko bamufata neza ariko sho nge sindi busubire muri ya salon de coiffure sinsubiramo harimo umwuka mubi uzi kuri umugore Ano kibyo yagira ngo ntago yaje akarabye. Giwe nawe wabyumvishe uzi kurebye nabi waruka. Yavugaga nkumva nuka mukano. Dari naragira ati ariko turabana babi mbere yuko tumenye ko ari umugore wa Claude. Reka reka. Ibyo byose se mbere yuko tumenye ko ari umugore wa Claude twari twigeze tunabibona. Reka reka. Nyuma yuko tuvumbuye ko ari umugore we nibwo twavumbuye kanuka nibyuya yewe. Ariko ku mwana mubigira ngo ni ikintu. Mugiye mureke irinjajwe burinjajwe. Ariko mbaba ngiye hari ahantu ngiye. Kujye wihuse se ugiye uratashye warakubeshye ngese nataye zisa ubu ngubu amaguru nayangaya ngiye guhura na Claude aha burakuvuga gake buretse umugore aza kumve wumvije atavuga kakubita ah yankora hikise ubunye ataje nuka imyotsi yo kumbabura imbere ntari se usi afite n'inyuma ntihabyina yambwira ikise Uriya yahagarana nanjye nyamara Darina urukundo rwawe rwagarutse bundi bushya kuri Claude ariko ubundi urakena ubundi se nabe nirakaza ngo nungukye miki nawe ndi mu biki ko n'ubundi papa yigendeye yapfuye none se ngiye ko bataransuka none ukabunsisi ah ndagaruka ariko manzi ngiye kuri Claude nasezeye rero mbabazi mva aho ngaho kuri yo salo ya mukuru we nagombaga kujya aho Claude yambwiye tugomba guhurira narahageze Claude yari atarahagera nagomba gukuramo fone kugira ngo mbwire Claude ko nahageze nagomba kumubaza hageze Kubwo amahirwe nahamagaye telefone numva yahamagariye inyuma yanjye nyine. Ubwo nahise menya ko Claude nyine yageze muri ibyo bice yahageze. Mpindukiye mbona Claude arishimye cyane arimo aramwenyura nyine. Bityo nuko mbonye. Ankunda kubi. Dari naratubwira. Yari afite aga stick nyine agakiri darimo gukura inyama mu menyo. Toothpick cyangwa stick bityo nuko byita. Oh, dari na sheri wanjye. Ni wowe se uraje. Urona atari njye se. Ni njye nyine. Nabaye nk'ikibumbano mu maso. Cyangwa nagaruka bimeze shiri none se iki naje hano se muri expo kutangiye kuntangarira ariko ibisubizo ariko ma Darina umeze nk'umuntu kimpi ndakariye uracyamfitiye umujinya ni bisanzwe nuko twiganirira amaji ngiye ndi nomo nta kibazo shiri rero ngo hamagaye hano ndashaka kwiganirira nawe ariko ikiruta ibindi byose ni ukongera kugusaba imbabazi nyine ariko kuri ubundi wowe utiyute ibyo ko byarangiye ntugakunde kubisubiramo umeze nk'urimo kunkomeretsa mu gihe twari turikiri muri icyo kiganiro umugore wa Claude yahise ahamagara umugabo we kuri telefone yahise amubaza ngo urihe Claude yamushubije ko atarava ku kazi ngo ndacyari ku kazi kuri ofisi yahise akupa umugore wa Claude arangije ahitamo ahamagara telefone yanjye nanjye sinashatse kumuhereza nese nitaba telefone y'umugore wa Claude mpagaranye na Claude hari ikintu namaze kumenya ndabizi ko ubu ngubu uri kumwe n'umugabo wanjye ndaje itegure ariko wakibumbano we ibyo uvuze uzi gutanibeshye ndi kumwe na wenyine turimo turarya isi ariko ubundi wa mugore we ubundi uranzi cyangwa urambarirwa uranzi ubwo se nkumenya ubundi nakumenya ngo umfashe iki nta kibazo ivugishe gutyo umunsi nagufasha uzicuza ndakubwiye ngo uzicuza ngo nzicuza ngo kumfata ngo umfatishe yewe uzategereza cyane ahubwo bizagucanga bizagucangira muri rompoy nka wa muntu agiye kuyoboza umusasi akamubwira ngo zenguruka ngo uragera kuri rompoy ngo nuhagera ngo urazenguruka ngo ubure umuhanda ukomerezamo ngo bigucange nk'uko byancanze uko uzamfata sumuye nuko nashuje umugore wa Claude Dari naratubwira ati namushuje amagaranye n'umugabo we. Yampamagara gase ashaka iki? Ariko ubundi wa mukobwa niwe n'umukobwa niwe n'umugore. Ibyo urimo urabizi wanda yawe? Cyangwa nibwo uri kwiga uburaya? Wowe? Nacyo uvuze imbere yanjye. Ndakubwiza ukuri. Ningufata. Ngufashe.
Ikintu ugomba kumenya n'ubwo nta n'ikintu ndusha, nta n'ubwo ndusha ubwiza. Nahise nseka ngo ugize ngo iki ngo sinkurusha ubwiza. Naramushinyitse musite namubyara. Hahaha, numvaga nahita mubwira uko ateye n'ukuntu aforomye. N'ubu nkanamubwira ko ari kwikina, ubwiza bwahise kari habe namba. Gusa nabitekerejeho mbona ko ndamutse mubwira uko ameze n'uko yambaye, n'ibintu aba yapfundikiranije wenda yamenya. Yamenye kuko hashize umwanya utari munini twari turi kumwe. Ubwo rero icyo nakoze namusetse yanse ko nyine yagasuzuguro kenshi kuri telefone. Icyo cyanshimishije nuko icyo ndagishimira nuko Claude abonye ko agiye kuba akavuyo. Ndi guterana amagambo n'umugore kuri telefone ye. Claude yahisanye anshikuza telefone yanjye kugira ngo nakomeze guharira n'umugore wenyine. Kuki unyambaye telefone yanjye ariko ubundi? Meriza mbanze ntuko iyo mbwakazi yawe. Nuko nabwiraga Claude ndi kumubwira umugore we. Ariko Sheri Darina, wimera gutyo Sheri wanjye. Ubuse nura ko wavugiraga hejuru y'abantu bose batuzengurutse reba. Uvuze cyane uvugira hejuru none bose nitwe bari kureba. Ibyo birabareba n'ubujajwa bwawe. Ari ubwo bose baje hano bazi ko tuhahurira ngo baze kumva ibyo ndibuze kuvuga. Sheri ngatuza, gabanya umujinya sibyo? Ariko umuntu wabanje ukamereza telefone yanjye. Telefone ndiguha ariko ntongere kumuhamagara sibyo? Ibyo nibikureba. Iyo telefone se ari ubwo ari wowe wayinguriye, mereza telefone yanjye. Maze kubona ko Claude ashatse kuzaniyeho ibintu byinshi by'umuzoso atarimo gushaka kumpereza telefone yanjye, nahise mpaguruka mpita nyimushukuza mu mbaraga mpita nyishyira mu isakoshi yanjye. Nahise nshaka guhita mvaho ngango mpita ntangira kwigendera. Darina Sheri, nshaka nkora ibintu nk'ibyo. Ngaho garuka. Claude, wandekuriye isakoshi, wandekuriye umwenda. Wagiye ukajya gucamata ibyo bitambaro by'umugore wawe aba yapfundikanishe. Nahise Sheri kutangiye kumbwira nabi cyangwa nuko ngukunda. Ariko urankundamo iki ubundi? Wagiye ugakunda umugore wawe? Nanjye ubwo ngubwo kandi nciyeho, ntabwo njye nkunda umuntu ushaka ukunjagarasa. Ariko Darina, urabona nagiye kurira kubera wowe. Darina, reba mise mpfukamo, reba ndapfukamye kubera wowe. Darina, ndagukeneye mu buzima bwanjye. Darina, wigenda. Sha wigenda, ndagukeneye. Sinashatse kongera kumva ibyo Claude arimo kumbwira cyangwa se kumureba no mu maso. Nikanze umujinya naza wumukuye, sinkubeshye. Nahise nigendera, nsiga Claude arimo kunyinginga yirizariza yipfukamisha yegize nk'umwana muto. Bimwe bavuga ngo abantu baratureba. Ibyo nawe ntiyari akirimo kubireba, anyinginga ngo ngaruke. Nasize apfukamye nk'umunyeshuri bapfukamishije. Kuri rasamburuma wenda. Yatinze nko kugera ku ishuri cyangwa akoze nk'ikintu ku buryo bahita bamubwira ati ngwino hano imbere upfukame. Ariko urukundo wowe urakeka ko urukundo atari nk'ibisasi. Urukundo? Umuntu nka Claude ufite umugore n'umwana n'abana agateshwa umutwe n'agakobwa gato nkanjye. Darina aratubwira nakaratubaza. Si wowe urukundo rwumva ute nshuti neza amatwi? Uzanyandikira muri comment hano, yibuka na comment iyo ariyo yose, fire cyangwa imitima myinshi cyangwa amarangamutima. Nushaka wandike comment ni 10 twe turazemera. Nahise mbona ko ndi mwiza. Umuntu ufite umugore wese amfukamira mu bantu nka kuriya gute? Mujye murekana iki ni rwose. Ndi mwiza, Darina aratubwira. Nzegurira n'akantu. Telefoni yarampamagaye ya Claude, nigira nk'umuntu utanayibonye. Nagombaga kumurya sini. Impamvu nagombaga kumurya sini sinyimufate ni uko nashakaga nawe ababara nk'uko nanjye nababaye. Yagombaga no kurira amarira akaza akishyura nk'uko nanjye naririye papa wanjye igihe yari yanshuti yanjyanye ku Gisenyi. Nta mpuhwe mfite yo Claude, byose niwe wabiteye. Anawarire yaragarutse yongera ahandi kuri ya saro ya mukuru wa Mbabazi. Ariko nyine umugore wa Claude ntago ntamusanze. Naribaje se umugore wa Claude yagiye aho umugabo we yari ari, kwevuga ngo arabizi ko ndi kumwe n'umugabo we ngo araje ngo nahansanga cyangwa. Ese Mbaba, ntago urangiza kugusuka? Ehe umushu, ese ubundi amakuru yawe uturutse? Yama gishyushye. Ko mbona uje wijimye se nk'umuntu ufite umujinya cyane nk'inka yica? Bikugendekeye bite? Mbaba ibyo byihorere, nta nubwo hano ndi buhatinde, ndumva ntameze neza. Ndanagiye. We buretse, urabona batari gusuka utw'inyuma se batarangije? Buretse turazamukana. Baba, reka njye nijye ndumva ntameze neza. Kuguma kuri salo dukwafuri byarananiye, nari nimfashe umwanzuro wo gutaha nkajya mu rugo. Nagera mu rugo nkabanza ngashyira ubwenge ku gihe, kuko kuguma hariya muri ya salo amagambo yari kuncika nkankamuraguye ibigambo. Kandi zawadi mukuru wa Mbabazi aramutse amenye se ko ari njye ndyamana na Claude, umugabo w'uriya mugore nabonye kuri uriya mugore ari umucuti we babiziranyeho. Si inshuti ya Seguru uriya nyine uyu mugore wa Claude, si inshuti ya Zawadi mukuru wa Mbabazi? Ubwo se nibeshye ijambo rikancika. Nageze mu rugo ninjira mu nzu nasanze mama yicaye muri salo ameze nk'urimo kuruhukira kuri televiziyo. Namushoje mwiriwe ndi kunyuraho nk'ikimodoka gifite ikibazo mbega kidashaka guparika ngo kitaza kongera kwanga kwaka. Ariko njyewe mu mutwe nari mbizi neza ko nkifite umujinya. Wa mukobwa bimeze bite? Kuki unyuzeho? Uraciho ntirivumbi kubera iki? Ariko mama nagusuhuje. Ndakwiyamye. Nubwo waba washuhuje uti I'm not okay. Mama njyewe mbabara ntago meze neza. Ubwo ko mbibona ko ushobora kuba uvuye guhangana n'abagore b'abandi. Ese wa mwana wariye ibiki kuki utumva? Nyamara uyu mugabo w'abandi umugore we uzi ko yanakwica, uzi ibyo ukina nabyo,
uzu umugore ku mugabo we se mwana wagiye unyumva mama ariko urimo uranekerereza nabi ariko darina adolescence ubundi kiri kugutwara nabi urabona uzambeshya kugeza ryari se urabona se rarishye unikoreye ese ko ndi nyoko urumva uzambeshya kugeza ryari wa mukobwa we ngiye buranyariye ndakuzi ubwenge bwawe bugarukira ndabushye urimo urashaka kumbeshya ngewe ariko mama wanditse nkajya kwiruhukira ngiye ndumva na meze neza nyamara reka nkwihorere iyo adolescence irimo iragutwara resi iyo speed ya adolescence aha nzabambarirwa kuko uyiciye so ubu ngiye n'iyo ugiye gukurikizaho nanjye urashaka kunyicira wa mwana we urashaka kunyicira kuko umukobwa utekereza neza ntiwajya guhangana n'abagore ngo urimo urashaka gutwara abagabo babo urashaka kunyicira nk'uko wishe so mama asubiyemo iryo jambo nshutuneza amatwi iryo jambo ryarambabaje nk'uko wafata umwambaro w'ubumara ukawujomba ku mutima wanjye niko byahise bimerera byari kuvuga ibindi byose ariko ntashyiremo papa sinzi n'igihe nzakirira kubera ibintu mama yongeye kumbwira yashakoshi nari mfite mu ntoki nikanze ntazi igihe yancikiye yikubise hasi ishakoshi yarancitse numvaga mu ntoki nta mbaraga mfite zo gukomeza guterura n'ikintu bitewe n'ibintu mama yarambwiye ngo niciye papa ngo nawe ndashaka kumwica nacitse intege narindi imbere mama ruhande rwa ku kameza ko muri saro harimo umwanya munini nikanze niciye kuri ayo makaro yo muri saro nahise nunama numva agahinda karaje sinzamara yaturitse ntangira kurira ndirira hejuru nararize kuko nashatse gutangira no gutekereza amakosa nakoze koruda nshutse papa gapfa none mama binsubiriramo papa sinakwangaga iruhukire mu mahoro rest in peace RIP papa nuko nariraga mvuke nibyo ndabizi n'amakosa yanjye byose n'amakosa yanjye papa n'umutima wanjye urimo urabinshinsha ndimo ndabaho nabi kubera wowe kubera ko ngo nakwiyiciye ndarira cyane papa iyo hari umuntu usubiriyemo karenge wakwiyiciye bakanyibutsa urupfu rwawe papa ubu koko ni ryari uyu mutwaro wansigiye kuri uyu mutwe nzawutura ni ryari koko papa wansigiye warampemukiye wansigiye umutwaro uremereye ngereranije n'imyaka mfite papa dore nabikoze nkiri muto mama nkawe yamumurije mama yirwa nyurira mama yirwa binsubiriramo papa mama ntabwo namurenganya nawe arababara ariko ntiyakabiba igikoze muri ubu buryo n'ibyakangarukiye byose gutya papa sinakwangaga ndi kurira dore naratubwira buri gihe ninjye munyamakosa nikanze ndimo kurira ndimo kuvuga byinshi binsohokamo bigasohoka numva ari nk'ubumara ndetse n'ayo magambo nariraga ndimo kuvuga yakoze ku mutima wa mama ndetse n'amarira nariraga nyine akurikiyeho iki se ko na mama nayo yatangiye kurira mama yararize aranyegera yegeraho nari nicaye mwana wanjye mbabarira erega ikimbabaza utagira ngo ni n'ikindi hari amakuru akomeye papa yashakaga kukubwira ngo yo mu busore bwe papa wawe hari ikintu yashakaga kukubwira nanjye sinzi icyo papa yashaka kukubwira yapfuye atakitubwiye mwana wa uze tuzabikora iki ngo ubutumwa yego mwana wa hari ubutumwa papa wawe yapfanye yarambwiye ngo hari ubutumwa buremereye ngo ashaka kuzakubwira igihe yari arimo kugushakisha yarakubuze natangiye kurira ndimo gusubiramo ngo dadi ngo dati dadi kuki wagiye kuko utabimbwiye mama wambwiye nibuze ibyo papa yashakaga kumbwira nka bimwe nyine bavuga ngo utaganiriye na se ntamenye icyo sekuru yasize avuze uyu we rero na se ntibaganiriye nyine mwana wa nawe ngiye kukubeshya ibyo gusa yendaga kukubwira simbizi mama ibyo nawe yabivugaga arimo kurira yaravugaga ngo ni byiza akabikwibwirira ayo makuru rero nayo yaranshenguye kuko nari numvise ko papa hari mesaje yapfuye atambwiye kandi ngo yari mesaje y'ingenzi cyane ubu se nzabikora iki ko papa yapfuye ntabyumvishe nzabyitwaramo gute se ubwo rero kurira nagomba kubikora kuba nk'inshuro ebyiri mwana wa ceceka roho ya papa wawe iracyahari niba kuko hari icyo ashaka kukubwira njye nizera ko akiri hafi yacu nubwo papa we tutamubona hano nk'ibisanzwe mu rugo twamubonaga tukaganira ariko hari umunsi bizakoreka ukamenya icyo se yashakaga kukubwira ngaho ceceka wirira darina mama uri kuri murambeshya ubuze ko yapfuye ngiye ubwo urumva nzabimenya gute mwana wa uracyari umwana nukura uzamenya ibyo nari ndimo kuvuga cyangwa ushobora kuzafumbura icyo se yashakaga kukubwira ihanagure mwana wa wirira ubwo se ibyo wowe wabyumvisha ibyo mama yavugaga numvaga arimo guta inyuma ya huye umuntu se ko yapfuye ngo hari umunsi azabimbwira ibyo ntibishoboka nshutuneze amatwi kitse niba uzi ko bishoboka bitwandikire muri comment dusobanurire niba bitanashoboka nabyo bitwandikire muri comment nagomba guhaguruka aho hasi ndagenda njya mu cyumba cyanjye numva umujinya wikubye nka gatatu nahise nifungirana narifungiranye umujinya wese uzari mwinshi cyane nshutuneze amatwi niba tugeze aha turaduha subscribe cyangwa tutarakora like nicyo gihe cyawe ikindi ugibuka comment
ushobora no gusharinga tugeza hangaha ukabereza handi nabo bakayumva bakishima natwe tugaruka rushaho kuzamuka. Ibi rero bidutera kuraje nyine uri kumwe na Clément ana mu nkuru z'urukundo mix. Impamvu inkuru nshyashya yose tuba twaguteguriye wakoze subscribe ntabwo yongera kugucika uhita utubona ntabwo tuburana. Ubwo rero na nyuma amasaha kurya sinashaka kurya ibyo biryo. Ijambo mama yari yambwiye ngo nijye wishe papa ryari rikirimo kunzengereza mu mutwe n'iryo yambwiye ngo papa hari ikintu yari agombaga kukumbwira. Ndari na mwana wa ngo ufungurure umuryango. Mama uyu munsi nta peti ngiye mfite ndeka nta gahunda yo kurya mfite. Shari kucucuwa mukobwa we nutarya se uzabahute uzabahutera ngwino urye. Maze kubona mama arimo kumbwira ibintu byinshi yanze kuva ku izima nahisemo guceceka simusubize kuko mu cyumba nafunze. Niba afunga umutwe nanjye ndawufunga kadashaka kumva ibyo mubwira ko nashaka kurya nanjye ndaceceka. Darina we Darina Darina mwana wanjye ese hari ikintu ugiye gukora aho ngaho mu cyumba ko wacecetse? Ko wacecetse nta mahoro muri icyo cyumba mukobwa we. Ubwo ngiye guhamagara abantu baze bicururuki baze bicururuki utaza kunteza ibibazo. Ahwi ashwi mama rero avuze iyo mvugo ngo yo kwicurugi byarankanzeho gato nahise mbitekerezaho atajya kumururiza kandi nta kibazo mfite ndi mu cyumba batabona ko ndi inkunguzi bitewe nuko bivuga kuko ngo papa yambuze ngo bikaba ari byo byatumye apfa. Arahagurutse njye gufungura urugi mama atajya kumururiza ashwida ariko mumane no kubwira ko nta peti mfite wanyumvishije. Ibyo birakureba ubwo uri muzima uraza kumenya niba urya cyangwa utarya inzara ni kurya uraza ubirye. Iyo nibikureba nasubiye mu nzu nshuti neza amatwi uwo munsi no kujya dushe numvaga ntabyo nshaka. Niba ndi umunyamwanda daranatosa niba ari uko nguko nari navangiye mu mutwe simbisi mwatubwira muri comment umuntu ufite ibibazo nk'ibyo se ubundi ajya dushe cyangwa arabyihorera. Iyo ni se kitoga niba hirya mutubwire muri comment Darina ni umwanda we kuba atagiye dushe cyangwa nuko ifite ibibazo. Nicaye ku gitanda ntangira gutekereza ku buzima bwanjye mbona ko ubuzima bwanjye njye na mama noneho twasize gaye papa yaradusize bugiye gushwanyagurika n'ubuzima bwanjye buzangirika. Hari abajya mu bintu bikabahira njyewe namaze kwicanga mu rukundo ndetse n'umwanya munini nabimazemo none dore ibintu biremereye bimaze kumbaho abandi se ko bibahira. Igitekerezo cyandi kindi mu mutwe n'ikibazo nibazaga icyo nyakugendera papa yashakaga gusiga mbwiye. Ubu se n'iki papa yari amfitiye yendaga kumbwira koko kuki se atabimbwiye mbere hose mana yanjye. Ibi ni ibyago njye nta mahirwe mfite mu rukundo. Mbere uko natekerezaga ibyo papa yendaga kumbwira byamvunaga mu mutwe ndakubwiza ukuri. Korode we nikanze nsubiyemo ijwi rya Korode izina rye. Impamvu nta yindi ni uko Korode ariyo nyinjije muri ibi byose anyinjize muri ibi byose dore ndifungiranye sindaye nanariye nanakarabye uwe n'umugore we barimo bararyoherwamo barabigurutse mu burari gatubuki ngiye nibere mu cyuma mu ndarira gusa ariko rodo abinteye aya nta burenganzira bw'ikiremwa muntu bwaba burimo nanjye ngomba kubateza ibibazo uburinganire bikaba kimwe kimwe nabo bakarara baraye nabi nkuko nanjye ndaye nabi sha. Ndabyibuka byari nka ninjoro mu masaha n'izijoro nyine nagomba gufata telefone yanjye nkarebamo nimero ya Claude nkahita nyikompoza nkayihamagara nanjye mbicira umunsi nako mbicira ijoro gisi ryanjye ko ritameze neza nayamagaye nk'inshuro eshatu batamfata. Mana yanjye nshuti neza muto umutima warandiye narababaye ubwenge bwanjye bwese bumbwira ngo abangabo ngo barapfumbatanye mo barabigurutse ndavuga ngo umwe barakubita bikavuga ngiye ndi kubabara ndi hano kuki se niyo mpamvu atari gufata telefone. Numvaga nahita nsohoka nkashaka moto muri icyo gicuku nkagiwe nkajya gukomanga nanjye nkabatesha umutwe. Dari naratubwira bateze akavuga nawe barare nabi ibi barare nabi ugusure mwirosheje agira ngo we ntuzi gusura nyine agira ngo we ntiwabishobora sha. Yesu nyuriza mesaje rero mugihe nari gutekereza ibyo ese Darina shiri wanjye kumpamagaye muri iki gicuku aya masaha nuzi kumwe ndi kumwe na madamu mbega mesaje yaje ikanyongerera umujinya ngo nsinze kare kumwe n'umugore ubwo ibyo ni ibintu byo kunkangisha njyewe ngari kumwe na madamu kira kibumbano ariko ubundi ubukoro daranze ubukoro daza ubwenge bwanjye bugarukira reka nze nanjye nkwemeze koro niba ushaka kuzongera kumvugisha hita ufata telefone yanjye ngiye guhita nguhamagara nutamfata umenye ko ibyanjye nawe birangiye kandi ibyo ni itegeko nta nubwo ari ubusabe nuko nite nase nandikira Claude. Maze kubona ko mesaje yamugezeho yanayisomye nahise mfata fone yanjye mpita nongera ndamuhamagara nta n'isegonda rimwe ryanyuzemo yagombaga gufata telefone. Urakina nanjye Darina ariko urakina n'umwana wo mu mujyi kuri njye sha ngo gukubita ibaba ntabwo yagombaga kwenyagambura ariko burya namuhezagamo hagati ariko impamvu nta yindi ikigore cyose kimeze giti katari icyo guhingana n'ikibi cyo gukorana n'ikibi n'icyo kujyana ahantu k'umugore wari aho badashingana nabyine. Ah shiri wanjye Claude ngewe I miss you Darina ariko se Darina ngewe Claude sinshaka kunyita Darina nyita izina ry'urukundo mbone ko nkunda
akazina kesa sha ngiye ndashaka kumva ko ndi kuvugana n'umuntu nkunda ah umukunzi wanje bice se kumamagaye ninjoro ishiri ngiye nari nkumbi ijwi ryawe none se nibi bikukumbura ijwi ryawe oya nta kibazo ariko nyibuka ya masaha nayo ubuze ko ndi mu rugo ndi kumwe n'umugore gusa urumva utari gushyira ibintu muri risk ako se wundi umugore nyabacyo uri kunkangisha umva noneho reka nkubwire ndashaka ko umugore wawe yumva ibyo turi kuvuga ahita byumva ariko darina ngende sohotse hanze kugira ngo mvugane nawe ntabwo nshaka kunsobanurira ngiwe banza unsome miki bisu ndanagukumbuye ah ngaho mwa akimara kumva icyo kibizo kuri telefone nise numva ijwi ry'umugore we arimo kumuhamagarira hejuru ahamagara Kuroti nibeshye we yari umugore wari umuhamagaye mbega icyo nashakaga se ko cyari kigiye kugerwaho nanjye rero sinashaka ko Kuroda kupa telefone byibuze nanjye numva ko bahise bashwana nanjye nishime ese Kuroho mugabo kuri hanze z'isaha ubusunsize mu buriri uzahanze gukora iki uje guhamurikira ah mada shiri hari ikintu nje kureba ikintu uza kureba ubundi bwo byo uri kuvuga bisubiramo yego nabisubiramo shiri ngo dusure mu nzu ahubwo ariko guri muri abeshyira urabona ndi igicucu uwo muntu usomye kuri telefone se uwo muntu usomye ngiyewe wari bwansome kuri telefone kuva dushakanye rwansome kuri telefone ra ninde se kuva tubanye wari bwansome nka gutyo kuri telefone ugomba kumbwira umuntu usomye mu kakanya byo tuneza amatwi maze kumva ibyo narasetse cyane numva nguwe neza kweri Kurode burya ni muvi nakabizuko kuri telefone ake mu mugore we njye kirwa mbwira ahantu hose yansomaguye kuri telefone turadusomagurana none umugore nta namuha na kamwe gusa yeye Kurode ni umunyabyaha nanjye numvishe mpumurishwe narinzi ko mbateje kurusirikwi umugore n'umugabo nabo bahangane njye nsinzire nabo barare bahangana njye se ninge ndara nasinziriye nagomba kubanza gutegereza nkumva ibyo bakiri kuvuga kugeza kuri iyo saha bari batarakupa phone ashiri ariko ibyo tureke tujye kwiryamira ariko urararahe urararahera Nutamye ibisubizo byanya byo urarara hanze. Urarara hanze ndabikubwiye ariko mada shiri nge nuko nta gisubizo mfite nago. Nta gisubizo mfite rwose ibyo kumbasa. Mereze iyo telefone nge mbarije mwihamagarira rero. Mereze iyo telefone y'abantu. Shuri tuneze amatwi. Uburyo umugore wa Claude yabwiraga umugabo we ndi kubyumva ibyo baganira batarakupa telefone. Nisa mbe namenye ko umugore ari ingare ari igishegabo umugabo we atinyagambura. Sinkubeshye. Ngomereze iyo telefone. Nyese nibaza se wundi ubu ngubura. Ukomeze gutya ngiye Darina nka kamisi. Namfata nazanziganzinga nazankura ibi ukuntu njye uvuga ngo nangu mfatishe mu maboko ye ngazamesura impamvu nari mpabutse kurushaho n'uburyo akaburu mu mugabo we amubwira gutyo aha naragenze ndabona ngiye rero shaka kwambura umugabo we telefone ntiyarazi ko telefone ikiri one ya nyine ngiye se nashaka gukupa nagomba kumureka umugani nkuko abishaka akaza kamvugisha kamugisha nkamuraza nabe natangiye kumva ari kuvuga telefone nta nubwo murayikupa iyi se nimero ya umukobwa yandaya buretse nze mwemese aro ese wowe ubundi utari umujura ubundi waremewe kwiba abagabo babandi ubundi uteye ute uranzi neza uzabaze ngo gururiye ninde muri karitsiye yacu uzabaze icyo kibazo bazaguha amakuru yanjye bazakubwira ubundi we avuze atyo sinashatse gusubizanya nawe ikintu nakoze nigeze nagomba gushaka inseko yo hejuru y'agasuzuguro karenze kajoga nkabari yonseka uryinjije ngo gusubizanya nawe uri gutumwanya gushaka gusobanura umusazi uri gutumwanya maze guseka gutyo nahise nkupa telefone mitana nayizimye gusa cyankanze nuko aha uyu ngo ni Gloria yaza kumenya umukobwa uwo mutwaye umugabo uko yamukubitisha n'akaboko kamwe aha ibyo byo byari byaniye ubwo dari naratubwira ariko nubwo yigeze inshinzi n'ingare nanjye nari nahisemo kuzamwima amahoro mu rushako rwe mbeka akabona amahoro afite Darina ratubwira dukomeza nkuri yacu y'umukobwa Darina nyine nigize bonso se nigize ijengo ni bonso ngiye nzamutesha umutwe nkoresheje ubwenge gusa ngewe nyuma cyagiye mama yavuga ngo arampururiza sinari nafunze ubwo nagiye kubona mama yinjiye mu cyumba cyanjye ariko wa mukobwa we warwaye toroma warasaze ni iki kibazo usigaye ufite koko mana yanjye ni ibiki byaguteye wa mwana we ubu si yo na adolescence twe twese si iyo myaka nitwayinyuzemo ariko mama ni ibiki noneho kandi ese Darina uzigiye ntagaze muri uriya muryango wawe ibyo wavugaga byose nabyumvishe kuva utangiye kugeza usoza icyantunguye njye nari nzi ko mama yagiye kuryama icyo ari kibabaje kandi kurushaho nuko telefone nari nayishyize rawuti mama rero ubwo ibyo nashubijanyije byose nibyo navuze byose yabikabuse nyine yabidadaye yabyumvishe mama none se wumvishe iki ese wa mwana reka nkubase umunezero ukureho kubuza umuntu amahoro umuntu wishakiye umugabo ubana n'umugabo we ukiri muto we ukureho umunezero wo kubabaza undi muntu koko uwo mutima katereko twakureze wa mwana we nta mashitani yaguteye ariko mama ngariko mama
maze kugusubira imishoro zingahe nk'ubuzo mu mugabo w'abandi nago cyaje wambeshye ngo numuntu wibeshye nimero none mu biragaragara kutumva mwana rero ndabona kubana nawe ugiye kunanira uzimuka muri uru rugo ariko mama ngiye kunyuja kwa kurandambiye buri munsi ninge ucyurira ariko mama bangagiye mu banga babyeyi biburayi ngiye ko mfite 18 sinkuze simfite uburenganzira bwo gufata imyanzuro yanjye ngo ngoki ngurakoze umuntu usakura ta mu rugo rw'abandi numara kugira urwawe nibwo uzabukuse hano uri wangeza kumeza kwitwa umwana ugendera ku mabwiriza yanjye ah ni uko nguko ngo ah mama rege bibanze kuba too much this is too much mama uri exagera mama niba utananshaka ngiye n'inzu yanjye nzayivamo ah urashaka kwivumbura se ngahivumbure yivumbure turore muko urageka kuko ngutinya se wanjijiwe waranyari ngahivumbure Mama, ibyo byose uri mpamvu uri mukubi nkora nuko papa yapfuye. Nzagusigira inzu yawe isanzure wa mugani. Ngaho se watinze. Niba ubona ndimo kuguhemukira ibyo nkubwira byose. Darina, urugendo rwiza. Dori turamukunda yamanitse. Urananishye. Uzagende. Mama yavuze mu gahinda kenshi itakubita urugi rwanjye ahita agendagana mu cyumba cye. Aha, hari abagera muri adolescence wa mugani bushye bukaba bwinshi. Shutuneza amatwi. Hari igihe cyageze nabonaga ko mama ampemukira mbega. Nabonaga mama Anyanga numvaga nshaka uburenganzira bwo kuba nakikundira n'umugabo w'abandi mama kitambika nge numvaga nakabikoze mama gatuza akandekera uburenganzira bwanjye gusa nshuti neza amatwi nawe yuba umubyeyi ngizera ko ari kumera nka mama wa Darina ni wari kwemera imico nari mfite mbeka umwana wayigira cyubye wemeranye nawe usanga ari gutukana n'umugabo w'abandi hanyuma umwihorera umwana w'umukobwa niyo yaba umuhungu ugasanga ari gutukana n'undi mugabo bapfu mugore wa mugabo ni wabyakira ubwo rero shutuniza amatwi sinashaka kongera gucana telefone kuko giye numvaga ku mutima naruhutse merewe neza kuko nenze ku bungubu koroda hari n'umugore we batari buryame ruri burare rushya ngo nuko zubakwa ngo zirarazishya ari nge wabiteye kugira ngo ndare nabi nabo barare nabi nge ndare neza nibyo kimwe naryamye ibitotsi byiza cyane kugeza mu gitondo ndabyuka ncana telefone yanjye ahise yinjira message wagira ngo zirimo zirarwanira kwinjira mbega zihangana Ndebye zose zari zaturutse kuri nimero ya Claude. Sinashatse gusoma nimwe zose na selecting icyarimwe na zirebyo mita nzisibiralimo. Uko zari zo kunterera imikasiro zikanesha umutwe. Fone nayishyize ku ruhande kugira ngo niryamire. Claude yahise amamagara. Nashatse kwanga kuyifata. Ah, ndavuga ariko reka numve ibyo avuga. Darina, bonjour. Bonjour chéri wanjye. Wowe se waraye ute? Naraye nkutekerezaho. Ngo nguki ariko Darina mbira ni ibiki buriya warakose ako sheri ni ibiki se nakose nge nago nzi ibyo uri kumbwira nsobanurira neza naye gusa nkukumbuye nari ngufite impungenge ariko Darina igihe wamugaraga telefone kuri telefone yubugiye ibyo wankoreye ariko koro wajye ureka kumbeshyera nakoze iki se ngeze ejo nigeze mvugana nawe harya uri muri kuraho bando se uri muri izimya datara Darina rero uyu munsi ugenda ushaka kubona nawe hakiri kare uyu munsi ni ku cyumweru kandi sindi bujye job Wow, ni wumva ahubwo undi se wajya umpamagara umbwira ibintu nk'ibyo ibintu byarangiye ubundi ubizana ubizura byiki yansobanurira ahantu turi buhurire nyuma yaho ahita kupa nabonye ko nta gahunda yo gukomeza kuryama narabyutse nagiye dushe nari namaze no kuva kuri tabula manje no mwicyaye mama nyine aba yabihashye nambaga amazi nagiye mu cyumba kugira ngo nitegure imite ngenda ndakubwiza ukuri ubu nguyu uko azindutse nk'umwako ariko wa mwana we imbwa noneho zakuriga se mu karenge se ubusuzindutse ugane muri iki gitondo ugiye kukaye kazira ugiye guhahira urugo se ko mbona ari mpanga kugaburira ariko se mama reka nkose ubundi ko muri iyi minsi usigaye nkurikirana cyane ni rihe kosa ngiye nagukoreye ah hey ngaho naragenze ndabona se wa mukobwa we ngiye ndimo ndagukurikirana kugira ngo nkuburere ukure neza none ngo ndagukurikirana koko mwana wa ngo nkugendaho Darina aha mwana wa ngo nkugendaho Urakoze sinzongera kukugendaho. Urakoze pe. Urakoze sinshaka kunandiza mwana wa. Uwo munsi numvaga mfite courage ntazaho ziri guturuka. Nta muntu ashaka kumva. Nagomba kugenda nkajya ngomba guhura na Claude twapanze. Bitunguranye rero icyantunguye. Kiganira kwibaza aho kubona Claude nabonye umugore we. Umugore yari ikinze ahantu ameze nk'ari ikintu arimo gucungira hafi. Yamaye nka data. Nagombaga kwikanga bitewe n'uko masanze umugore wa Claude ngo ni Gloria kandi navuganye na Claude kare we turi bahahurije none umugore niwe wahadutanze amahirwe nagize umugore wa Claude ntabwo ari yambonye ndimo kumushushanyiriza kure na muradaye yarahagaze nka cya kibumano cyo kwipine ngo ni Michelini yewe mbona umugore yari kamese ese ubundi ubu wambwa ni Claude ari umugore yamukunda iki nicyo kibazo nibazaga Claude arya nabi n'umugore ufite umugabo w'umusirimu asa nk'igiturage nka kure cyo mu cyaro ubuse rero abuza uwo gushaka kuko yagira umugore doraho birangira rero bakirirwa batereta abandi bantu
Nagomba gukura telefone mu isakoshi kugira ngo mpamagare Claude mubaze ni wowe ni gutuma gahunda naza ngagasanga umugore wa yahadutanse. Ni gute se nemeranya nawe guhura hakaza utari wakaza ikigore cya. Muri iko kanya nandi gikana nini kinze ku ruhande ndimo kurebera kure muradara. Namujimeye umugore wa Claude watarambona. Ndebe byarimo. Icyanunguye uko namagaragara telefone ya Claude ntago bayitabaka. Ndebye cyo kigore cye yakuraga mu telefone akayitegereza. Ndibajije irengegera. Ile telefone ifite ni ya Claude cyangwa arayibika phone ndabanza ndatuze iminota nk'ibiri ishize sinashatse gucika intege ngo mbirambirwe mbivamo nange mfata telefone yanjye mpamagara nimero ya Claude kirongera kikura mu ishakoshe kirayitegereza kirangije kiri bipfuna ruguru aho ngaho rero nese ngira impungenge mpita mbona ko telefone ya Claude ni iriya kira kigore cye gifite subu Claude aranshaka yekira yohereje umugore wese ngazana ahita mfata nkubite cyangwa yageze ko namuhaye itegeko ngombwa ngahindure umugore ibanga atazajya nteza umugore we ko yari yabyemeye. Kuki se umugore afite telefoni uyu munsi? Kuki se umugore ari uri hariya? Ibyo ni ibibazo nagombaga kwibaza. Retuze urebe nongeye kwemeza iki kigore cye. Nagombaga kumwereka ko umugi nk'umurusha we. Niyigize ishyano uyu mugore Claude. Reka nze mwemeze. Nari nzi ko nubwo nahamagara inshuro zingahe ntiyamfata. Ibyo byo ni ibintu bigaragara. Niyo nahamagara inshuro ijana. Uyu nguyu uko yaje guri fight, aje kurwana. Kandi mu ntambara zigezweho ubwenge nibwo bukora rero. Naravuze reka maze mchatinge nawe. Murusho bwenge message zarazisubisa ijwi ntiyashaka ko numva katari rya Claude message reka mu chatting aransubisa murusho bwenge muri message Claude shiri wanje ese gutari kumfata aha nirije message naramwitegerezaga mbona arongye afashe mwishakoshi yumvishe message ahita areba muri telefone aravuze rero imibare nge ni TV bavuye yungiye kumwemeza ese nyoreza message narindi dusheshe shiri wanje wahageze nange naramushubije yego shiri nahageze hani nahageze karariko wantengushye nuko namwandi namusubije ndi gusubizanya n'umugura Claude wowe suri yese asubizanya iminota 2 ndaba nkugezeho mbwira wicaye nyine nimpagera sinze kugushakisha mitinza ndeba wambaye gute nawumvishe ko gishatse kuzana ubwenge ndavuga nti nibi nashakaga rero narebye kahandi twari guhurira kuri kakabari narebye umukobwa uri hariya ugaragara neza ni umukobwa nyabaki nubwo yaba ari mu baseriveri baho nta kibazo nabonye umukobwa ari wicaye wenyine yambaye ipantaro y'jinks y'umukara yari yambaye n'i-t-shirt yenda gusa nka pink yari afite phone ye mu ntoki asutse ama menshi yambaye na supresse naravuze mana yanjye ibyo nashaka mbibonye ntirutse ayiwe umugore wa Claude ngiye kumushimisha ngiye kumukora agakoryo yaro kirongera icyandika message ngo shiri gutansubiza wicaye sheri hafi ya kontwari ku ruhande rw'iburyo namba ya panoro yanjye ukunda y'umukara na kaga topu ka pink namba ya za supresso nguri sheri ndaje ngiye nagomba gukora icyo kigore n'uko ngiye gutuma utwe ndimo kwirebera filime y'ubuntu umugore atangiye kwikokinga rero nk'umukara ati kurimo kwipanga ngarwane yese afungura igitenge yari yambaye aracyambura mbona maracyizengurutse agikuraho mbona cyo gitenge kizengurukije mu nda arapfunditse mbega umugore w'ishyano yari yambaye ikintu cy'igikabutura n'imbere cy'abakinnyi ariko umugore wari waje witeguye we nagomba kubateza ku rusirikwi ni uko uwo munsi yahuye n'umwana w'umugi nyine inzu igiye gushya niba ku rusirikwi ikubise nyine cya kigore ahantu kiri kikinze cyahise kihava vuba ubona gifite umushinya telefone yari ipfunditse muri icyo gitenge yari izengurutse arapfunika asigara n'icyo gikabutura cy'abakinnyi n'igitisheti yari yashyize kuri icyo gitenge ubona nyine yaje yabyambariye ikigore cyagiye ubona kihuta cyane kigana kuri wa mukobwa nari namurangiye uwo mugore we mu mutwe yari azi ko afatishije umuntu ngo uryamana n'umugabo we wumva ko baseka nari ndimo guseka nitaye ku bishobora kubaho aho ngaho nihishe ndi gusa ndimo kwirebera filime y'ubuntu niba ushaka kujya muri gurupe ya WhatsApp ushobora kunyakira guteranya 250 87 95 95 ukaza mu muryango mugari w'abantu bakundana uranyandikira nyine ukansuhuza nkaguha linki ukisanga muri gurupe ya WhatsApp niba utarahagera ariko mwibutsa ko kuri buri nkuru cyangwa kandi dupostinze jya wibuka like na comment utarakora subscribe waratinze wowe wayikoze turagushima cyane turi inshuti turi kundana amabara yose uri kumwe na Crema dukomeza inkuru idafite ibice byinshi n'izindi zisa nuko biba bimeze hano cya kigore cya Claude kikiva ahandi cyari kikinze direct cyaragiye kijya gusatira wa mukobwa ari wicaye mbona kiramusunitse umukobwa gw'ingarame ha umukobwa nta nubwo yabajije kabiri niba uwo mukobwa aragize ngo uyu ni umusazi niba uwo mukobwa nawe asanzwe amenyereye fight igihe byaranyobeye mbega umugore ukobwa ukubita we uwo ngo bari basunitse ariko ibibazo wicariye nk'ahantu wenda urahakora cyangwa utegereje umuntu ukabona ikintu cyaje cyambaye ikabutura y'abakinnyi iki kigore uri umukobwa kiragusunitse wikubise hasi
ntiyabari yirinze kubaza kabiri nicyo nakundiye uwo mukobwa bari basunitse. Yahagurukanye intebe yo mu kabari ya plastiki iyimukubise mu mugongo mbona ihise ivunika amaguru abiri y'inyuma. Sinkubeshye, yakubise umugore wa Claude. Umugore wa Claude yarahakubitiwe, bamuhaye ibishyushye. Ayiwe, nari ngiye gukoma mu mashyi ngo nsimbagure iki? Uzi ko bamukubise nkatangira kumugirira impuhwe. Baramukurubanye, mbega baramukubise nkajya kubona nkabona n'ahantu ahise abyimba nubwo nabireberaga kure. Sinkubeshye, hasi bagihaga amajito. Uwo mukobwa yakubita agatazayo gukubita mbega nkabimwe avuga ngo kubita imbwa itaramuka. Uzi ko ku rundi ruhande natangiye kugira ubwoba, avuga ati mana yanjye nk'ubu bamwishe ntibakurikirana bakazareba uko byari byatangiye, ariko reka bamuhe hati isomo. N'uwigize uwa danje ntirwo avuga se ngo namfata, yigize nabi ariko abana b'abantu turi babi, umugabo niwe ariko ni njyewe umurusha umujinya. Kubw'amahirwe abantu bose niyo baba basohokeye aho ngaho subwo reka bakicana abo bagore. Uwo mugore ni umukobwa bahise babiruka umuntu ababuzi batangiye kubakiza. Mbona babashyize ku ruhande batangiye kwisobanura, mbona umugore wa Claude hasebeye ari gupfureka atukana ngo umugabo wanjye ngo wambwe akazi we. Numvaga nanjye najyaho nkabivangamo nkumva ukuntu yisobanura nkaseka wenda nkanamufotora kuri telefone, ariko nahise nibuka ko yigeze kumuna muri salo ya mukura mbabazi nyine ngo ni zawadi. Njye nakomeje kwicara hirya kugira ngo nkomeze ndebe ikiri kujya mbere. Abantu bari benshi nibyo bavugaga sinabyumvaga ngewe, kari akajagari gusa. Uyu kumva avuze ibi, uyu kunze bavuze ibi, abagabo ngo batume abagore barwana ibintu nk'ibyo mbega, ariko kumva rwose aravuga ibyo ntumenye ibyo tukoramo. Ngiye kubona mbona umugore wa Claude n'undi muntu w'umusore ukuze umeze nk'umupapa wenda, ukuntu yagaragaraga abonaga ari nk'amanajya w'ako kabari mbega. Ngiye kubona mbona bagiye ku ruhande bicaye ku ntebe ebyiri, nibajije barabura bari mu enamara ko bagiye ku ruhande se. Ubu se nigize umunyabwenge nkaba nishe byinshi bakita bamvumbura, ntacyagomba kunyirukansa ngo mva aho ngaho ntamenye ibijya mbere. Nakuyemo fone yanjye, nagomba guhamagara mucuti wanjye Mbabazi, umushu wanjye. Aro Mbabazi, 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 wacitswe we, wacitswe, filime iragucitse no kuri kw'Imana. Hahiye, hahiye, nawe urakabya. Nibiki byancitse se? Si icya kibumbano se? Umugore wa Claude uyu munsi yayakandagiye, yanyereye mu mase, arakubiswe, baramumubitiye ibishyushye. Shawe imbeshye, dore ni wimbeshya. Ayiwe, birancitse. Ubwo se reka nkubase, ubwo uretse kwirarira wowe wabonye wamukubita umugore wa Claude, wowe wamukubita wamurenza amavi. Reka urakina nanjye ariko ntiyigize uwa danje se? Nawe urayigira ngo ararenze, agomba kumwereka ko ndi boni hiya hiya, ndi siti garo. Ngiye mu mujyi sinahaje mu modoka we, narahisanze. Ngiye kubona mbona umva mesaje imwe ngo rekoro yitingi irimo irahamagariramo mpita mupa kugira ngo ntaza kukwikanga ngo wenda mu kajagari. Ngiye kubona mbona mesaje ise yinjira, twamenye ko uri hano, itegure tujye kukujyana kuri polisi, utumye abantu barwana. Nimara gusoma ijwi ryose rituruka inyuma yanjye, Darina mana yanjye, iryo jwi rikimpamagara nagize ubwoba na telefone yahise incika ikubita hasi. Nari nzi ko bamfashe. Nahindukiye vuba vuba, hindukira nkubitana na Claude ahubwo vizafi. Claude shiri wanjye, mfasha, mfasha. Darina, ko ufite ubwoba bugeze aho ngaho, habaye iki? Byagenze bite? Claude hano nta mutekano uhari. Claude tugende, tugende, tujye kuganirira ahandi. Darina, bigenze bite? Claude wagiye unyumva, please reka kumbaza ibintu byinshi, tugende, tuve hano. Maze kubona ko Claude ari gukoze ibibazo byinshi arimo gutinza ibintu makoni, nahise mukurura akaboko kugira ngo tuvaho. Ariko Darina wacanga nkiyo na telefone wisize hasi. Ngiye nanjye sinakubwira ibyo ndimo, tugende. Sorry, reka nyifate. Nahise nunama mfata telefone nayo haraguye akavumbi, twagomba guhita tuva aho ngaho tukava aho hantu nyine. Njye na Claude twagomba kujya ahandi hantu hatuje tukicara kugira ngo ntangire gusobanura Claude nyine ibyabaye byose. Darina, byari bigenze bite? Kumuye hariya se ariho twahariyeze twari kwiganirira? Si umugore wawe se? Claude ngo umugore wanjye? Yego nyine umugore wawe. Umugore wanjye se yakoze iki? Ariko Claude nawe ntago ubizi nyine, ntabyo nzi nyine, mbwira. Mbwira munanyicisha amatsiko. None se ejo twari twavuganye ngo iki? Ubwo se wabigenje ute? Kuki usafashe telefone yawe ukayiha umugore wawe? Ubwo se wagira ngo bigende bite? Wari ugamije iki? Darina, mbabarira, dore nje nta telefone. Telefone yanjye nayihize, ndayibura ahantu hose. Nari nzi ko uri buze ukantegereza ukabona ko ndi umunyamakosa. Sinari nzi ko yifashe. None se ngo yaje hano? Njye nari nzi ko telefone yenda bayinyibye. Nari nzi ko wenda ni mu nzu ndi buyihige nkaza kuyibona. Ubwo nahamagaraga nticemo numvaga ikinariho. Njye nshatse kuza gusa ngo utambura, ariko nari mfite icyizere ko ndi buyibone. Ariko ubwo ibintu biri gusobanura birimo biramekinga sense. Urimo urandeba mu bwonko? Koze shere, urumva nagukoreye ibintu nk'ibyo n'ukuntu ngukunda koko bebe? Hariya se unsanze se umugore wawe ari? Darina, reka brake. Ubwo se umugore wanjye yazana umwari yagute? Ariko kuri muri jijisha kandi rero wamwohereje ngo aza nkubite? Ukamana telefone yawe
gaza yijije yange kumfata ari wowe yimuhaye ese buriya kugira ngo wereze message ariko ubundi kuro ubundi burankunda ariko hani uyobwe ko nkunda koko nawe ubwa urabizi ibyo nago akarinda kukubimbasa gye nago nagukora ibintu nk'ibyo urabizi no munzosi none se nibiki ubwo se yumubuka nk'umuntu winjije utari umunyamuke ubwo se yamfata ko yari yaje yitego yambaye igikabutura cy'abakinnyi byare kugenda biti ngaje kabutura ah ubwo rero nibwo mbimenye igihe navuganaga nawe yese yumva ibyo mvuga mbonarirakaje niyo mpamvu yakoresha uko shoye ibafone yanjye antanga kugera aho navugaga ngiye kose bise mbyumva byose uko byagenze uyu munsi shanda mwemeza ndamukubita aha nurinde kujya kumukubita ibyo huye nabyo biramuhageshe ibishyushye yabibonye gute se yahuye n'ibikishiri byari ngombwa ko mbwira kuri udukumukino na ukinnye ndi guseka nagombaga ko kuri udamenye ibyo umugore yahuye nabyo uburyo umugore bamukomye sinzi kazongera gushaka kunkurikirana arahita ncikaho sinzi kuri ibyo nimbibwira umugabo we ari bubabare ahubwo yatangiye kunshimagiza umugabo Claude yatangiye kunshimagiza nanjye ndatangara natangiye gutekereza ariko ubundi uyu mugabo gute se mutwara aho umushyiraho nshatse hose akabanya mu gihugu uzi ko ameze nka televiziyo ngiye nka batelekomande nkakanda aho nshatse uziko mukanda kana n'umuntu uri gukanda ifarini ngakora amandazi ibyo ngibyo ndabishimye Darina ndabishimye pe iyi undi munsi nazongera kukumenyera buriya hakwisoma aha akarora se ko namugirira umugore wawe ho gake imwezi y'icyereko iyo ubu muzi ntabwo wakamugiriye impuhwe wowe buriya mugore urabizi ko ariko bamukubise akava amaraso amaraso iyo bamukuramo iryinyo ahubwo ah shiri rekana n'amakuru yo mu karitasi ubundi se ubu twakiririye agasho ah shiri nanjye na komisiyo ariko ngingiye mu rugo anze ugende urebe ukuntu umugore wawe amuhaye imigiti urebe ukamesi wabona umugore wawe agiye gushaka kujya kuri polisi wowe uragenda ujye kumukaruma kugira ngo ntajye kurega kambanze njye kuri ya hoteli wabona bakiriyo Claude yashaka ko tujye kurya show tukabigurutsa ndanga rero nanjye direct sinashatse gusubira mu rugo ayiwe ayo makuru ashyushye nagomba kugenda nkabwira mbabazi nawe akamenya ibijya mbere nkabimuhari live inkuru zo kuri telefone ntiziryoha ntabwo ubujijwe uburyo buryoha kububwira umuntu kuri telefone imbona nk'ubone dukubitana mu biganza nuko Darina atubwira ngo agiye kubibwira mbabazi ngamubwira ko umugore wa Claude yakubiswe direct naragiye amaguru n'ayanjye ngiye wabambabazi ngeze wabambabazi barambwira ngo mbabazi nawe ari nahise numva nahungabanye kugirebana ni telefone kuki ubundi ntahamagaye mbabazi mubazahari mbere yuko njye iwabo nazanye bwa burezi bwa kera kujya gushakisha umuntu utamuhamagaye kandi amayinite nari nyafite wera mfata fone mpamagara mbabazi mbabazi arambwira ngo ari kuri saro yo kwa mukuru yo kwa Zawadi ngomba kugenda nkagera kuri saro mageze nahasanze mbabazi masanga ari wenyine anamukira n'umwe wari uhari na mukuru ntiyari ahari ehe kirungu rya kucyana mbaba shaba byuri umushu umuze niko kimwe ariko nta nabakire bahari grand wese yagiye ahashize akanya agiye numvaga ari ikigoye kimuhamagara wawe nagiye kubigurutsa nawe ntiyoroshye mukuru wange ndamwizi buraragaruka nimugoroba amasaha 11 aha ubwo rero ngiye ndabikunze tugiye kuganira twisanzuye ngenda shaka urubwo bujashwa ngambwira rero mugira ntatangira kubwira inkuru nyine mbabazi hahise njira umukiriya ari kubaririza umukuru wa mbabazi ngo ni Zawadi twamubwiye ko nawe hari rwose akureye amaso ari bugaruke nimugoroba cyane turamubwira ngo ushatse wagenda ukaza kubugaruka ntitwashaka ko aduteze amasazi muri saro kandi dushaka kwiganirira stori zose zari zigipfundikiye tugomba gupfundura tugahera hejuru tumanuka ataza gutuma tutiganirira aduhagaze hejuru nagende bagomba kumubwira ko ari bugarukire nimugoroba nashaka azazesha ibyo twe ntibitureba atureke twisanzure twiganirire ngaho mbwira rero mbega amatsiko nanga umuntu ntera amatsiko ariko tuza ninge Darina tuza nze nkubwire ndakwemera wowe rata nagwangushamo mba nkwishingikirije mbwira umva filime ukuntu yatangiye njyewe na Claude twe twapanze ko duhurira kuri kari akabari tugahurira igikondo hahandi ngambwira nyuma yaho sinahageze sinasanze rya bonso irihe sucya kibumbano simugura Claude kikinze ku ruhande ishaka kunjijisha we story yari itangiye kuryoharira umuntu yinjira muri saro turebye ninde se umugore wa Claude mana yanjye we nigize umuntu ugira umunwa ndapfuye noneho hahise abo mutuzo bimwe bavuga ngo Imana irahise ngo ko mucecekeye rimwe ngimana irahise uburyo yinjiye ubu nahumekera hejuru niba yari amenye ko ari njyewe simbisi cyangwa yamaze kumenya ko ari njye niyo mpamvu nacyo nshyira ifoto ya profile kuri telefone yanjye Darina aratubwira mbabazi yabonye ko njye kwinyarira bitewe n'uko yambonaga niwe wari uwa mbere wo kuvugisha uwo mugore wa Claude wari winjiye ahumekera hejuru afureka ehe Gloria kumeze gutyo se bigenze bite shyamara umuntu wanjye ndeka nanjye sinzi aho nahera aho wahera gute ko yanduje se
kumuna se wavuye amaraso wazanye imibyimbye aha ibyo tubireke zaba darihese mukuru wawe karenje kureba eh yavuye hano yavuye hano ajyahise simbizi wanagiye no kubigurutsa simbizi menyagiye no kubitumbagisa ahari ikigabo cyamuhamagaraga menye igiterankunga eh ubwo yagiye kugaragara ugasanga yera ngo saa kumi n'imwe gutyo eh ewe harya mwogereza abantu mu mutwa inyuma ye nyereka amazi mbanze nihanagure muri ako kanya nari yicaye natuje ndi kureba ibyo ari kwibaraguzwa numva naseka yagure n'akanuye amaso nkazandagara nyine z'umunyu yewe ariko impamvu narebaga gutyo nkururaga ruteka rukureba ukarinda urugero rukureba nuko nari mfite ubwoba mvuga ngo aramutse amenye sha yanyitura umujinya wose yangira nk'isupu agahita ngotomera mbega ibyo namukoreye imana niyibizi ariko n'ubwenge bukoranye mbabaze yahise ahaguruka ajya kumusukira amazi mu ndobo yari aho muri salo amanike suwime kugira ngo aze kwihanagura narangiza kivuguti biba bihari muri salo yahise agendera ajya kwihanagura aho bogereza abantu mu mutwe nyine iruhande rw'amakasike asohotse muri ako kumba agiye muri ako kumba twatangiye gushingana ibyara rero ariko we mbabure umbwire ziriya ni inkoni cyangwa bamukandagiriraga hasi gumurasa n'ibyuya n'ivumbi rya mwirensi utarebye ku mirundi atashyizeho kiriya gitenge igikabutura yari yambaye menya bamuhaye byose icyarimwe iyo urebe ifilimi itangira ukuntu bazamo inkoni intebe ya politiki bakayimukubita igahita ivunika amaguru y'inyuma ubundi ukareba uburyo bayimuhuraguye uriya mukobwa namwemeye none se ni wowe wamukubise kuriya umva se mukubite ko nakoresheje ubwenge ibyo twavugaga twungurirana none se urabona atanduye njye wabonye nanduye ariko uzi ko ari byo ese umukubise guti ariko nawe uri igicucu buretse kwihutisha ibintu nk'akambere naho ubigejeje nawe uri imbaya none se ubwo ari hano ari gukaraba natwumva adutunga agasanga mbivuga urumva hakurikiraho iki ngewe ndumiwe kuki se ashaka akakubona ntagire icyo avuga cyangwa wamukubise yahutse shaka buretse dutuma mvuga ibintu byinshi buretse atabyumva urimo urashaka kubyina indirimbo itaratangira buretse inkuru ndazigufitiye umugore wa Claude rero gururi yavuye aho ngaho yarimo gukarabira ubogereza abantu muri salo ya mukuru wa Mbabazi yarihanaguye kugira ngo agende Mbabazi rero bitewe n'uko nagira itiku rero ayiwe nawe inkuru azikunda kubi yagombaga kumubaza none se ubwo nanjye nushaka kumbwira ibyakubayeho koko shaka murumuna wanjye ubwo se urashaka kubimenya nyine si ibisanzwe uzi kumenya amatsiko shahuza ibyago muhuye nabyo nyine mu gihe nazaga hano muhuye na moto ihita ingonga ariko narwo nababaye cyane yavuze gutyo nise mfata ikiganza ngishyira ku munwa ndatsindagira sinzi iyo binshika si ubwo nkasekera hejuru imana niyo nyibukije ngo ushyireho ikiganza kuko guseka byo byari byananiye ndatsindagira ngo moto mana yanjye narasetse aha iyo moto se niya ntebe bagukubise mu mugongo bakazamuka bagukubita ibishyushye narasetse uzi kwabuza gato nongeye kumbwira ngo wawe mwagiye mureka kubeshya ndashima imana ubujajwe bwanjye ni bwazamutse ngo mubwize ukuri yari guhita anyirenza nikanze nivugiye ibindi byo kwijijisha undi kumbwira ngo ihangane disi ngo abamotari bagenda nabi ngo ariko bakugungiye mu muhanda w'ibitaka ko mbona akavumbi kakwirenze murakoze cyane none se wagiye ku bitaro ubwo se waviriyemo imbere oya ntabwo nagiye ariko ngiye mugira inama wajyayo ubwo se usanze waviriyemo imbere kuko impanuka ariko imera impanuka ni mbi ese wenda wari uri mu muhanda hagati aho rero navugaga ibyo hari habuze gato ngo mvuge ngo gukubita nibyo bibabaza habuze gato mubwire ngo wagukubise nta miyaga yashyizemo igihe namubwira ngo wari uri mu muhanda hagati aha ururimi rwagushuka rataruka kwicisha nijye kumbwira ngo bagukubise baguhamije ugabanye kwishyira imbere yewe urakoze ku bitaro ubwo ndajyayo nyine ndashaka kukongeye ni numva amerewe nabi nta kibazo twari twigumiye hano nyine nta kundi ntacyo barumuna banjye ngo barumuna banjye iyo amenya ko ari njyewe inshore iki umutwarira umugabo ibyo yivugisha ntiyabivuga dore naratubwira iyo namenya ko ari njyewe bamukoresheje ubwenge bakamukoma akaba yakubiswe ndakeka ko iyi saro y'abandi twari kuhita tuyimena tujanjagura ibintu bikaba nk'ikibuga cy'umupira bikaba nka ringi bamwe bakinira bogisi ejo turize amatwi amaze guhaguruka aragiye twarasohotse kugira ngo turungurike ko yarenze tugarukire dukomeze inkuru yacu nyine nayo ndi kubwira Mbabazi aho twibere muri saro ya mukuru we zawadi mbega we darina umugore w'abandi kwa mubabaje uzi ko afite imibyimbye arimo arabeshya ngo ni impanuka nkaho yavugije ukuri ngo bankubise bankomye twese dusekera rimwe na Mbabazi duseka cyane ngambwira uwo mukubise uti njye n'ubu sindabyumvishe ubwo rero nagomba gutangira A0 nkabwira Mbabazi uko byatangiye guhera ejo kuruda amarandevu nagomba kumubwira uburyo nari nashwanye na mama nkamubwira uburyo nabateranije kuri fone mbwira n'ukuntu kuri ya kakabari nabigenje kugeza bakubise umugore wa Claude none akaba aje abeshyira ngo ngo mumotari ngo abamotari bagende nabi ariko darina imana irakubona si darina ubwo ubwenge wabukwiye koko
hundu zikusigaza ubwenge mwishuri se ko ari injishi wari inkamba usigaza ubwenge bugeza aho naba nange nabonaga nka 49 cyangwa 45 kwijana wese abonaga munsi ya taranti buri gihe ubwo se muri yemera gute nindi wese ko akoperaga reverie cyangwa ugiye kwijijisha naba nange 33 nyina yakoreraga we ko akoperagara ryari ubwo se rigira nko byogiwe sha uzu ko ari nge wibeshye ukandika amazina ya reverie kuri questionnaire bose mbabazi n'izina ry'abantu bari wanditseho bihuriye he ariko ibintu byakera rubigarura so bitangiye se so bitangira uvuga ngo ndi inkamba bitangiye ari we bahekaga uwicira iruhande rw'abandi wibagiye uburyo bagushyiraga imbere ukareba ku ntoki wabuze ibyisubizo ah ibyo tubyora n'ibyarangiye mbabazi yanshubije gutyo twivugira ibyacu undi se tumenyeje tuba twararangije sixieme aha iriya ni imana dutabaye nuko amasaha yari yagiye ndetse n'inzara yewe nari naraye nanze kurya nagomba gusezera rero mbabazi ngo njye mu rugo njye kurya mama nyina aba yahashye nta kiba kibuze nagomba kugenda vuba vuba kuko mama yarahise ambwira ngo ngaruke mu rugo vuba vuba ngaranshaka mama yari yambwiye ngo ntewuke nihuta ngo hari ikibazo cyihutirwe ngarashaka kuvugana nanjye ngo sinyire n'andi nca ngo nta n'iminota ingahe n'imirongo 90 ngo ntaramugeraho gutebuka bishoboka nabwiye mama ngo ndaje mubwira ngo ndi mu nzira mo ndatanu ubundi abura nk'iminota 10 cyangwa 9 ngo ngere mu rugo Claude nawe yahise ampamagara kuri fone arambwira ngo birihutirwa cyane umugore gabo nyina w'umugore akubiswe sheri wanjye kuri donjanye ku gisenyi ngo birihutirwa niba utarumvise igice cya mbere ugomba kucyumva nibwo iyi nkuru zakuryohera ngo hari ikibazo kiguye ngo nina mukana mugezeho ngo si murenganye ngo birabe ibindi arambwira ngo sinza murenganye ngo ntiyamburiye niyumva rero ngo umuntu byamucanze ngo byamucangiye mu mayira abiri cyangwa muri rompo ngo umuntu ngo yaheze muri dilema umutwe nago byaribaye nk'agatoko buri wese kampamagaye sambwira ngo birihutirwa cyane njye kwa mama cyangwa njye kwa Claude mama si yahuye n'iki kibazo kari kumwira ngo nze nihuta Claude se kamwe ngo sinzamurenganye ngo nintinda ngo sinzamurenganye ngo birabe ibindi sewe inshuti neza mutwe njye he koko mbanze kwa mama cyangwa kwa Claude umugabo w'abandi njye inshuti neza mutwe mumugire inama darina ahire kwa nyina cyangwa ahire kwa Claude muri comment ndagutumira mu gice kizaba ari cy'agatatu nidutayisoza tuzayisoza ku gice cy'4 nabyo mubitubwire tumenye Darina yahisemo uhe mwanzuro mumugire inama muri comment twibuke kandi kaba bose kuri Darina aho bigeze hari ingenzi kuriho twibuke kandi ko Darina siga yasuzugura nyina none se Claude si sheriwe wenda hari ibanga agiye kumubwira degoye kibabaje nuko buri wese yambwiye ngo ni ikibazo kigoye ngahagere vuba ndagutumira mu gishishe kizakurikiraho tuzamenya uko byagenze ariko bitubwire muri comment uko byumva hano kuri YouTube komeza ugubwe neza mu byirimo byose Imana ibe mu ruhande rwawe ndakunda cyane ngende Clement ane mu rusukuno mix love you so much peace and love dure mu gice gikurikira peace out